urabizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikira iki gice. Papa uso kumeswe n'inkuba n'izina ry'Imana. Dore ukuntu byatangiye. Urumva nagiye kumva numva wa muturanyi w'iwanjye araje ngo barimo kunshaka kuri telefone. Nkimara gukanda bati banguka none ahangaha uze twishura amafaranga yabonetse batavaho bagufunga. Nani ndavuga no kugira ngo amafaranga bayamwe nirukanka kibuno mpamaguru paka shangeze usanga mudugudu yicaye cyakazungu bese kidundaritse hariya sanga n'amafaranga yose barangije kuyabara. Ikisigara ari ugusinya gusa. Ye kwambona shabageze gutya baramuhereje atambuka. Sura kubyara abakobwa. Kubyara abakobwa. Ninjije gusa nabyara. Jamazi. Uremere mu mafaranga yose baratwara. Make se. Urabyemera baratwara. Ibihumbi 500. Bitavuyeho n'igiceri cy'ijana. 500 aratwanya gutwara niba mumenyera aratwaye. Uzi ko ayo mafaranga 500 muhaye Kazungu akubye inshuro zirenze 10 aho yagukwereye. Inote za 5 za 2 Urizi ko umukobwa wawe ari nkaho yamutwariye ubusa. Ninjije nyine niyo mpamvu mugwemba kubyara abakobwa biragatsira ako ntureba. Reka mukurikire byanga bikunde ndamenya hari bumure no munsi. Ikisekanye ko papa rusa akora nibiki iki uko ngiye kwirukanka ku muyaga ku byansize kandi yarande yandukira hanga yazana kiravuga amafaranga yawe agenda ati hano iwanjye none hari amafaranga yawe nta mafaranga ufite ngewe uyu papa rusa na deni nkufite none se ejo twaragabanye oya ejo twaragabanye tugabanye twakora amafaranga ngana twahawe amafaranga ngana turimo kuririmbira abantu 7,500 ijana ryo urarisigaye ni ijana hanyuma ijana rigiye kuri 500 hari ubwo ngana nyine urabyumva ni reka manze nkubaze 500 none se ntitwagiye gukuririmba kugira ngo tubone amafaranga yo kuzishyura kwa Kazungu none Kazungu ntibamaze kumwishyura nyine ndagira ngo kuva bamwishyura nta mafaranga ngo nayanjye papa rusa turi inshuti bashatse no kuntabara hererere ariko reka nkubwire ushatse kumbuza kunyima amafaranga do ni ku ngoto ubu duhamagara Gatarina ze hano ntabwo yari hari ngiye wazanye kiriya gitekerezo gitari ni yawe cyangwa ni yanjye Gatarina sishaka no kumuna amaso ku maso weza n'amafaranga gitari ni yawe cyangwa ni yanjye wese ni yawe ntabwo wahitiye ntuzi indi gitari ni yanjye kuva kera urabizi tujya ku kabari ducurangira urwagwa ni yanjye tubare none se yaracitse nje nigeze nyikora so wayicurangaga niwe wacuranze uya waracurangaga nkaririmba hari cyo nayo twahise indirimbo warimbaga ni zawe se indirimbo ni zawe we ni yawe none indirimbo twayumvaga kuva na kera cyane nyine iyo ndimo bahita karahanyuze nimba ari karahanyuze rero ugiye kuba karahanyuze nk'iyo ndirimbo ndavuze gusa ntayuma ntago nyaguha ariko gute ugoye amafaranga wawe buna gute papa rusa nta mafaranga kandi papa rusa gahanga turi ni wanjye ni wawe nyine wakiyambura ikoti urumva baravuga ngo inkuko iri wawe ngaho ugiye yambura nyawe amafaranga yaza n'izina ry'Imana gwacu kabaraga wowe kuzi uko mwamushaka ushaka amafaranga ntushaka amafaranga tugiye kuyavunjisha urumva yes ujye ufata igiceri cy'ijana kijya nanjye kijya turarunda hanga kijyaho ariko none turakora nk'amafaranga 1,500 ya gitari ariko se gitari yaracitse tuyite ko twayikodesheje tuyikodesheje bitarike ntabwo nayaguha munguke bitarike ntabwo nayaguha turakora ha gitari 1,500 uruze kuki muri ndurumye ngoja kwanza ngoja niki kuri kunsubira unaenda wapi sasa ese nka umbagarika nkandi sikia ngwira we bibi oya umpagaritse gute wewe uri igikise wowe wewe matatizo wewe hasoni wewe ni matatizo
wakigorewe. Ariko wirinde kuntunga ko gatoki. Haki ya Mungu wangu. Wirinde. Wewe ntasunu atinyuka. Ukagenda gushekereza abana. Ujyanye umunwa. Ujya guteranya abana ngo bicara. Ceceka wenge mvuga ibyo nzi mpagaze. Wize wakirose. Ndabize. Ikirozi kikuruta senede. Harya ngo ni za mare. Mare wawe ikirozi cyakindi kimanura na. Wewe uranzi ngewe. Hasone. Mimi njo garçon. Shokora bombo shikarete. Wallahi. Mubirizi. No mubirizi. Kiruti mubirizi. No mubagore na kero nagurimo. Kimucecuru. Kinagara sakirozi. Wajya kira gicuragura nyuma y'amazu y'abantu. Nta wakurusha kuroga. Wowe ujya umanura nagaca hejuru kagapfa. Dossier yako sasa. Ariko mu bantu. Dossier yawe ugiye guhaguruka no tugiye kurego bagufunge. Ya. Barakubesha. Wabikubwiye yarakubesha. Reka ngwereke. Urejera amategeko. Woko jama ya nani ya sheria. Kirozi. Nge mfite sheria. Kamera yangu ya mujinga. Acha we. Ufite ko muri takanyarusha. Kurutse shaka ufite se. Potea nzira. Ajya ngoromoroza. Potea. Reka buretse. Ahubwo se rotire nk'icyo. Ngaho uzagira icyo ntwara. Daroka cegeza noro darube daroka cyaba. Ibeshya. Iki kigore n'ikizima. Ibyawe biraje bisubira. Ubwo rwa nzarusatura njya nunyinisha. Kigore cy'ikirozi gene gishashariza abantu gusa. Wewe wallahi baragufunga kiyamu. Mujinga wewe. Wallahi mukoko. Nikuri. Karame. Koko ubu ndyama zindutse yaremeye atangariye amafaranga. Yatanze cyane pe niba hari nawe kazonga yageze yahagejeje. Namwe muramwemera ari abaha. Buse ntago wabonaga hano ibyo bimugejeje koko. Ahubwo ibyo tubireke. Nari mvuganye na Gatarina konje kureba ko tuvugane kuri bya bintu wakoraga cyo muri Kongo niba hari umuntu wabuziye tukazamutuma itapi yo gushira muri yanzo yacu. Bavuga ngo iby'ubuforoderi. Nabivuyemo. Ntago ngiye nkiri umuforoderi. Ntuzi ko byamfunze. Ntago nkiri umuforoderi. None se undi murinda mujye kugura amatapi muri Kongo. Mwaje muri isoko ryacu kwa hamwe mu matapi meza. Iri soko rya hano iwacu. Amatapi meza pe. Nama original se. Cyane kandi ikindi. Namubwira akabagabanyirizo 5 cyangwa 10,000. Nase kujya ngo mujye muri Kongo. Wowe urumva 5,000 umuntu yabitoragura. 5,000 10,000 ubu. Urumva atari menshi amafaranga. None se kujya ngo mujye muri Kongo mugure itapi ya $50. Si 50,000 by'amanyarwanda. Nabagabanyiriza akayibahera 45,000 cyangwa 40,000 ni muri yo mugize imana. Yego menye ko umuforoderi bwigeze kumfunga ntago nakongera kubukora ngiye. Reka. Yego nta kundi ndabwira Gatarina. None uri ucuruza amatapi. Abafite facture yemewe na leta. Abafite neza mashini bya imashini ari babyita. Ibyo bari original se. Iza mashini bita ngo ni BM. Ibyo ngibyo. Ese nta kundi ndaza kubwira Gatarina tuzajya muri iryo soko. Ubwo uzajya kumutwereka ariko. Sibandi parusa. Nyine kunye gitare rwose ndibuka. Uriya wandirimbe nk'akaririmbo kuvamba muri kuririmba. Kakoga wandyama rwose. Ziko namwe umeze nka ndyama. Iyo mpuye na ndyama. Ariko nukuruzi kuri. Aho ngo papa ruso ntago twatandukanye utandirimbiye. Uriya kera nge nawe twajyaga tujya mu kabari tukajya kuririmba. Bashaka ko nkuririmbira. Nakuririmbira rero burya ngiye. Ahubwo hari akaririmbo. Kavuga ngo sinkazi neza ariko nsinjyana. Bavuga ngo Ongera usubiremo twumve. Apo nayimenye bahita izuba rirarenze. Kandira imbere twumve se niba ariko. Izuba akusingira twumve. Niyo ngiyo ni. Kazungu. Mimi nataka pesa zangu. Ndashaka amafaranga. Lipe pesa zangu unaniangana nini bwana? Mare wareka nkubwire. Njewe nyine umva nkubwire nyine. Nje ni haye ibyumweru 2. Bya nini sasa? Amafaranga ndayafite pe nta n'ikibazo. Urambikira amafaranga se. Umenye ko amafaranga yatumye abona. Uragumva? Barabuze gatungo bagufunga. Mimi nikaleta akili zangu. Nikakusambi. Uri hejuru muri quartier. Mama amafaranga yanjye. Kazungu mama amafaranga yanjye. Ngutegereje iki? Numvise ko nta mutima muri no quartier rwose no kwandyama nzindutse. Ndayakwishyura no kuri pema. Nataka pesa zangu bana. Unajua mimi ni nani? Mimi niko the bandi. Tebande. Ntachi bagutwara ina unakuja ngakuburanira. Nasubiza kuvuga ko nta muntu uri hejuru ya. Muri quartier. Basi uratunye sino waruzikara amafaranga uzayabona. Warumvikanye. None nanjye naje wahare ukanyigurisha ka mitsingi mbeshye ngo amafaranga wabonye. Mimi ni pererese nikajua habari zote. Leta pesa zangu mwana. Ndakupiga Kazungu. Unanichua mimi. Nikupiga hizo agentry. Nikutwaa kwa kama mimi ni nani? Nikupatie sample.
nikupiga moyo unifike. Reka nkubwira hasi kugira ngo oya turwana. Oya twakurwana no kuri kwimana. Nyirwa nkubwire Marewa. Ntabwo turi inshuti. Turi inshuti. Tere kuri tibaze nguhaye 30. 30,000. 30,000 twasa. Uko racira abagabanya banza wumve. 30,000 muturasa mbi. Niye banza wumva ariko uko racira abagabanya. Harasiga 270. Ndayaguha nayo rwose vuba kandi. Tende nazo unipatie nazo. Ano byo kuzana ibyo ibyaje tiranga. Ese kutaririmba. Buryo urabanza ukayitangiza ukabona kuririmba. Ngo izuba rirarenze niringiri ry'abashumba inka ziwacu ziratashye abimuhira bari nyakura abiriwiyo barihanagura ngwicyuya mu gahanga dore umunsi uragiye ngwicyuya mu gahanga umunsi urashize. Papa Rusa habaye iki se kandi akibyo kwandira amazu byose bimera? Urabizi mu nama ninjye washinjije mama. Ni wowe washinje nyuko? Ko yambwiye ngo tubishyire Kazungu ko yamfashe ku ngufu. None nageze mu rugo nasanze afite ikibando. Yambwiye ngo aranyica. None nje kugira ngo ngire inama ndarara he koko. Urinde kwanya ko se wagiye kwaso? Sinhibyo byose. Byamazindutse ntahari. Nago najyayo. Jyana no mukuru wawe urira kujyaniyo. Uravuga abangaba? Yego nyine. Use barenze bafata bajya gukodesha inzu bonyine. Bansize batandeba. Rekeraho. Cicwa dutaha. Noneza njyama nzima. Arakuruza. Gusa n'uyu mwambaro mujya muyi. Uyu mwambaro ni ngombwa iyo tugiye mu butayu. Tugiye mu butayu kubera imbeho. Urabiza bari mu ishyamba turwambara imyambaro nk'iyi. Nta kibazo. Hanyuma pastor kuvuga no gutaruka. Yego. Ese habaye iki? Iyi saha irakubereye. Iyi saha? Irakubereye kandi irakubereye ijana ku ijana. Ese umenya ko imbereye? Ariko reka mvuge. Uretse nzavere. Umuntu yarayinzaniye amaze kuyizana shaka ya mibare ndayibura. Iyi rero sinamenya kuyibara. Ndavuga ntireka rwose. Isa nziza njyama nzima. Oya ni nziza cyane. Isa ni na original. Oya sukwa ngo nibyo gusa. Muri isa nziza nyine yumva yo gutya iraremereye. Nuramuka unapfuye ukajya mu ijoro. Nubona hari umumarayika yambaye mu ijoro. Oya tuzatwambaye izirenze zizaza habu gusa. Ndabikubwiye. Ariko ni nayo ni nziza. None se ndabona ni nziza cyane rwose. Nese ikibazo ufite niki? Oya ntacyo ikibazo. Wari kuyinyereka? Nyine bari bayizaniye. Ariko nyine nkubwe nta mafaranga yitwarira. Nyamanzima. Genda gurisha. Uri kugurisha? Cyane. Ese zani ni yawe? Nose sinyikwe mu gucenga guzo ureba ku ruhande. Nose sinyikwe. Wagira ngo wayibye. Sinyikwe. Yewe. Uzabazi nahangana imbara umuntu wumvise umuntu njyama nzindutse ndiva. Nyamanzima. Uguzahita ngenda umukozi w'Imana. Andere. Ese urandondogo. Ndanasenga. Kandi muri Bibiliya kankubwira haranditse ngo ntuzibe ntuzanabeshye. Ngaho nyereka umurongo wanditse. Oya bimategeko y'Imana. Nyereka umurongo wanditse muri no Bibiliya ngo njyama nzindutse n'iby'isana. Oya ntabwo banditse njyama nzindutse. Ni rusange nyine umukristo wari we wese cyangwa ubizera Imana kubeshya kwiba ntago ari byiza. Ni icyaha. Nyine ndebera ahantu yanditse ko nayibye ino saha. Umutima wawe ntabwo ushinja. Urizeye unemera ko isari yawe. Ubwo yande nigendere kuko ushaka mangahe ntacyo. Mbwira ushaka mu nyitware n'ibihumbi bitatu. Ari yawe nta kibazo. Kuba uri umukozi w'Imana uri umupasiteri tukuzi n'ibihumbi bitatu. Ira nambereye rero. Nakubwiye ngo nuramuka ugeze mu ijuru kasanga. Wandi guhimbaza. Reba ni kamabo ko mpimbaza. None umva ukoneje gera. Urumva imeze nka ya pendo y'abantu bo muri korari. Bitatu. Yamanzina. Genza gusara umugisha nk'umukozi w'Imana. Umugisha ujyana muri botike bakagwa primus. Nako ukawuhamba. Ibyo wenda tubyihorera. Primus ntago ari ibyo wenda tubyihorera. Ndaguha igihumbi. Ni igihumbi akiri igihumbi. Ndajya ngusengera n'igihe ndi mu masengesho ngushyiremo. Ahubwo tunajyane gusenga. Tunajyane gusenga. Aha naho natureho.
amafaranga akomeza agende yikuba agenda aba menshi. Nta igihumbi makenya nje no kuyapfonyoraho. Uyu mugisha icyo bita umugisha se niki? Reka nzazunde munsi. Okay. Nta kibazo. Irambere cyane. Sawa sawa rya manzinda. Uko nta kintu kibaho ni mwe. Igihumbi. Reka nkubaze nk'ubu ngubu ndi umwana w'igitambambuga narangiza nkaza nkakunyarira wavuga ngo uranyariwe kwanze duke nk'umwaka wanze dukewe bareka umbwira ijambo n'iryanjye nta mahoro uri bugire utarama isaha yanjye ariko iyo saha urimo koshija iyo saha nahuriye he nayo mu by'ukuri nahuriye he nayo papa sinshaka kumenya aho wahuriye nayo ni ukuri kw'Imana ishobora byose iyo saha sinyizi nta mva papa wozi ibyawe biri mu mutima wawe mu mutima wawe uzi ibyo ari byo uzi ukuri ngeme isaha yanjye iyo saha niyo murinda nkuba nyogokuru wawe nako ntago ngiye kukubwira ibyo bakuru urumva wenda uzabimenya buhoro buhoro ariko se iyo saha nahuriye nayo okay basi papa twemere ko wayitije wowe ntirurira isaha yanjye misaha yanjye hako urinde kubago narayitije nyitiza gute ni ukuri kw'Imana mve kandi nimba ntugire ikibazo ngene icyo nkubwira n'ukuri cyo nuna kandi ubona napfumenye ko ntasamfite ndabikubwira ushaka nkora ikigo papa iriya saa ko ari impano nateguriye umukunzi wanjye murundi wambabare ukayima koko murundi nikupiga hizo Argentine mwe neza Kazungu leta pesa zangu wana ayo nimaje kuri korosa plaque kiore yako kiri kumemukira kuri korosa plaque niaka mkanya kigereho nitakupiga mimi leta pesa zangu nitakupiga Nigita kari damuru ureba damuru ukubita umujugujugu rwose twagiye tena weka amafaranga ndayafite ari hehe senya kuhambirwa unaniche tunichekea bamu nzi beat ariko ntago ntazi neza nyine subiramo twumva akoga mu cyaro bazi beat okay Rusaro